Bafashe Sankara twese se badufashe. Mufata se ba Sankara? Ubu se gufata Sankara babona ko aribwo turacika intege? Ahubwo nibwo tugiye kubikora. Ahubwo reka Byumvikana. Byaduca intege ibyo. Oya, mu kanya batwumvikira. Ni agati bakojeje mu ntozi mwana. Oya, bariya bo rwose ntabwo badukanga cyane. Tugomba guhita tunabikora. Twe twaje dufite umugambi. Ese bazi ngo Sankara wacu yagenda gutyo? Tugomba kumukurikira tukamubohoza. Ibyo ntabwo twabyemera. Nimugoroba twararanye, hari n'igihe nimugoroba twararanye, hari igihe bamaze iminsi batagomba gufata. Azi ngo ntibyatubabaye. Ahubwo turabisohoka. Isohoka, etaje ntayiraramo. Yuko batwarumye umujinya tudashobora kubyihanganira na gatoya. Ye kabisa. Bakavuga ngo njyaba Kagame mpaka tuza. Umva, ndetse ibyo bigo tubirye tubona imbaraga, ahubwo tugende. Abantu batari twiyemeje kubohoza igihugu. Natwe turi abana b'igihugu. Natwe turi abana b'igihugu, tugomba Bazi bane. twiyemeje, turabasirikare, turabasore. Sankara baramufashe baramujyanye, bagira ngo duceceke mofura nakubeshya mu kanya. Dore nk'ikiganza kuko ndi muri Nyungwe njye. Bazi bane ku Kibuye ntigashye. Guhagarara nkareba mu Kibuye. Ndabakubita baribona. Baravuze ngo ni amasaha tuzamara mu gihugu, none tumazemo amezi angahe? Tumazemo umwaka wose urangiye bose tukabamarusha. Ahubwo iriya pozisiyo yasigaye tuzayitere ejo mwa. Uretse urareba. Ureba Sara hose. Hareke.